Twongeye kubasuhuza inshuti bakunzi ba Desani Rwanda nk'uko mubimenyereye uru rubuga ni urwanyu ni rwa rundi muboneraho amakuru atandukanye ajyanye n'ubworozi cyangwa se imyidagaduro. Uyu munsi tukaba twifuje kuza gusubiza ikibazo cy'umukunzi wacu yari yatubajije atubwira ati arashaka kuzamenya uko inkanga z'inkokokazi zivuga n'amasake. Hari umukunzi wacu wari wavuze ati abona inkanga ntabasha kuzitandukanya, ari kuvuga ati umuntu agiye ku isoko se yabasha kwitandukanyiriza he, akavuga ati nguzi inkokokazi cyangwa se nguzi isake. Uyu munsi rero twari twifuje kumusobanurira. Ku muntu rero ushaka gusobanukirwa inkanga z'isake n'inkokokazi, ntabwo ari ibintu uwo mwanya uhita ubona ngo uhite usobanukirwa kuko biragoye cyane. Zose ziba zisa, amabara yazo aba ari amwe, ibirokoroko ari bimwe, amahembe ari amwe, nta hantu wazitandukanyiriza. Ahantu wazitandukanyiriza ni ku kintu kimwe gusa, ku mivugire yazo niho honyine zitandukanira, naho ku mabara, ku buryo zihagaramo, ingano, nta kintu na kimwe ushobora kuzitandukanyirizaho gusa. Ariko tutaragera kuri ibyo ngibyo buryo aho zitandukanyiriza, iyi ni imishwi y'inkanga muri kubona iri gukina n'inkoko. Iyi dendo muri kubona niyo yayituraze, ziri kwigaragura mu itaka, muri kuzibona. Iyi ni imishwi y'inkanga imaze igihe cy'ukwezi kumwe. Umuntu turi kumwe hano yahise ambwira ngo impamvu ifite ibara nk'irya dendo nuko ariyo zituraze. Oya, ntabwo ari byo, namwe mutaza kugira ngo nibyo koko. Oya, ntabwo ari byo. Ahubwo iyo inkanga zikiri ntoya ntabwo ziba zifite amabara, ahubwo uko zigenda zikura zigenda zihinduka, uko zigira hejuru zirahinduka paka amabara ahindutse kwa kundi muzibona izikuze. Izi ni uwa, ku batazizi nazo ni imbata nziza cyane zitwa uwa. Izi mubona ni uwa, dore iyi ni imishwi yazo imaze iminsi 2 ivutse. Nazo turazifite rwose, uzishaka watubwira. Zikunda kugira amahane cyane ku buryo zibonye umuntu zitazi ziba zishaka kumurya. Ahangaha murabona zirukankanye umuntu zari zibonye zitazi, zigira amahane cyane iyo zibonye umuntu zitazi. Twagiye rero, izi zose muri kumva, aya majwi muri kumva, izo muri kumva ni inkokokazi z'inkanga. Inkokokazi naho itandukana n'isake. Uko ziri kuvuga nta sake ishobora kuvuga gutyo, kirazira ntabwo ishobora kumva isake ivuga gutyo. Izi ni inkokokazi gusa ziri kuvuga gutyo. Ngira ngo mwabyumvishe neza uko inkokokazi z'inkanga zivuga. Andi majwi muri kumvamo harimo ay'isake, ariko izo zivuga nk'inkware, izo ngizo muri kumva, ayo majwi yose ni ay'inkokokazi. Nta handi rero byatandukanira, yaba kakiri gatoya kagitangira kumenya gusakuza, ni iryo jwi gakoresha, nta rindi jwi rikoresha. Karivuga mu ari gatoya, nyine iryo jwi ari ritoya nk'inkokokazi, ariko uko igenda ikura nanone rigenda rikura rikiyongera. Nta na rimwe rero wasanga isake iri kuvuga gutya. Ntabwo isake igivuga gutya, ni ikizira. Ahubwo iryo jwi ryose rindi muri kumva muri vuga, sinzi ko nabasha kurisobanukira, niryo ry'isake, niyo ibasha kuvuga gutyo. Murabona imbata hari n'ubundi bwoko bushyashya bw'inkoko. Izi ni imbata z'inyarwanda musanzwe mumenyereye, zisanzwe zizo.